Yogo Shinska. Insta. Pastel. Inska blow. Inska. Igihe kanini na sa na e na h na y. Exactly ngo Josiane na Pamela bararaga mu cyumba kimwe igihe bari muri harya bararaga mu cyumba kimwe harya bari mu ntuze mu bari mu mwaka umwe no mu cyumba kimwe bararaga mu cyumba kimwe mwana akavuga ati ndashaka ko byibura muzana tukamushyingura hano mu byibura iyo kanzu byonyine nicyo cyo nyasaba ikanzu y'umwe niso mwana na famille afite nta famille yazi Era mico the best. Yakoze indirimbo mu ijipo. Ngo mu ijipo. Nakagura ruzi cyangwa kinye ku 8. Bavuga ku 8 kuri 2 imbere imfundi kowe. Mana we no. Ari kintu cyo kwamba ari kuntu umujama buri yabateye. Hejuru ameze gutya. Ariko imfundi baje bavuga ngo iyo umuntu abyibise gutya hejuru abari cya kikongo blow akadutandira ikiganiro ji please hano turi mu dutandira ikiganiro hi ziwawan mumeze neza ikatubaye ikaze kuri uyu munsi ariko hari imbeho koko hari ikintu biti imbeho ese ntabwo wabonye ko nambaye imetisi iyi ni imetisi yavuye Dubai. Anyways, welcome tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu Boda. We Boda. Welcome guys. Sikose ni kuboda. Mba turekane nawe. Katubaye. Nimbe tutwageraga ku ishuri ko kugira gutya sibyo bibi. Hoya Ndi wabo boda ni boda ni moto twebwe boda. Wambabarira nkabanza nkihere ikaze. Abashuti hano. Reka tubaye ikaze ku kiganiro cyacu Boda shows nde muri kumwe ni Sarah de Richesse na mugenzi wanjye Boga. Nanjye nitwa Chris Kame ngira ngo musanzwe yewe mumenyerere rimwe na rimwe uretse ko n'iki kirara mu kizi. Have. Hari iyo waririmbye? None se ko aho se wowe se RWANDA wubatse. Umuntu utanze atwandikire. Muze kumbwira ari uyu n'uyu uwo muzibi. Banta Queen of Surf, Queen of Surf baby bar. Ariko twagiye ninde muntu ukuzanye mbonye muntu ukuzanye. Ora muntu ukuzanye se shenge we. Mumbwire oya ndika mbivuge. Isi itona miliyoni na miliyari zigera mu 8. Man abagabo turi hafi miliyari imwe niba atari miliyari 2. None birasaba kugira ngo mwebwe mushire. None uje kuzajya umva mureke mbivuge. Iti ko buri mugabo byibura ngewe ngafata abana 4 abakobwa 4 muri zo miliyari 2 abantu bafunze fatamo niba urimo ubyumve fatamo abagabo b'ibiremba fatamo abagabo bazinitswe abagore fatamo abapadiri abo bose twabwa gusigaye barasaba byibura nzaze fata 4 ufate mwabyumvishe umukobwa umuzanye uyu munsi si umuzanye uwaciye mu modoka uyu munsi buretse na abakobwa kugira ngo tubasaranganye man birasaba ko buretse byaje fata 4 mva mutubwire kano gacu ntaga ari keza nibaza n'umuntu ejo bundi wabonye umukobwa witwa ngo Jackie kasuku yakoresheje aravuga ati ngewe man yavuze ikintu ntavuga mu muntu igitsina cyaje kivuze
yarakivuze ntago ari ibintu bya danje ariko two n'utuntu toto neze ntabwo mwe tubivuga se kurya bivuga ku ruhame nkabivuga ngo bivuge ese ntabwo ufite diki nayifite se nayifite ra ahubwo nibyo nayifite urarwaye urarwaye abakobwa sinzi ikibazo akajya kwifotoza yambaye ubusa buri nyine attract tourist babaga ikintu bita attract kugira ngo nyine abashe guslayinga uri kumva kandi nanone ikindi mwebwe muragira uwo mukobwa abantu cyakora nabonye hari abakobwa mwe bagiye bamubwira wawe kabije wagize gute none kujya kwifotoza ugashyira kuri Instagram buriya n'uburaya riga turi muri physio uburaya turabivuze buriya n'uburaya turi mu kinyejana bro buri muntu wese akora icyo ashaka numva bigushimishije kwambara ubusa ugomba kubwambara ariko nanone niba umuntu avuze ari mu kazi ashaka kwinjiza niba yambaye ubusa none se yagiye matimba na ubizi ko batavuyeyo ashaka kuba nawe yavuyeyo hari n'ikintu bita online shopping wahise hariho ikoranabuhanga n'uburaya ntago navuga ngo n'uburaya niba umuntu avuga ati nicyo sinyuze kandi niba nshaka n'abafana cyangwa abafollowers niba nshaka abantu kandi abantu benshi natwe turi indaya abantu benshi dukunda kureba ibintu by'uburaya why not turi indaya nese niba nshobora gufata time yanjye nareba muri phone nkaba nakirika ngo ndebe kundi muntu nkareba wabonye pastor witwa Claude umugabo ngo yogoshinska Insta pastor Insta blow Insta igekana ni na sa na h na y Insta oya Insta ni a ni s na y Insta n s y Insta naga iyo ni sya uri kuvuga hari sya hari na nsya iyo ni sya ati umugabo yogosha undi sya batengera ko ngo nayo ngazazi mwogosha si byose tuguruzanya kogosha insya we agurizanya kogosha nese abagabo buriya namwe mwogoshanya insyara mwe murazogoshanya insya oyani just ni kibazo ndi kubaza nese niba yabivuze ngo umugabo yogosha insya undi uriya ni pastor ushumbye intama nese ubundi ntago wakogoshera mugenzi wawe insya buriya yego komana yazizanye ukamwogoshera mane we umupasiteri kari hejuru nose ubundi umugabo yogoshinzwe uretse cyane abagabo bamara n'imyaka cyangwa ubuzima bwe bwose atogoshinzwe nazagira se yazigira azifite se ko wogosose umwanda akaba bayeho gute se abakaba bayeho gute n'insya ukomara umwe kutaragushinsya cyangwa hari ibintu numvishe hari ikintu bita ubwo ngo shaka kuba afite ikoko bikoko burayizi ngo ni ibintu bitagira insya abantu ngo batagira insya bro nyine ariko ngo umuntu utagira insya ngo abatera n'umwaka se umwaka urawemera gutese umwaka wari wowe ese nese nagusha gusuza umuntu wagera hari imbere ukaba n'amafaranga wari gufata n'uwo iki yafashe nese n'umwaka nuko nyine utagomba kuyafata oya n'umwaka hari abantu bita abashingwe se ntago bazi ibintu nemera ntago nemera inyatsi sinemera n'inyaka nta muntu muziranye utera umwaka ngo mumudubwire mumushyikirize njye niba mumuzi mume nimero ya inbox umwaku n'inyatsi njye byo ntago byemera gute tabyemera reka nkubwire bro Chris tega amatwi nkubwire urazi ko ushobora gusuhuza umuntu muhuye gutya gusa noneho hari umuntu ubitera umwaku nyine wa muntu usuhuza umunsi wose ntukore wagenda wareba nabi wajyana mu muhanda ukagomba ntabwo buri bukore hari umuntu w'umushingwe ubusa abashingwe ntabwo bashaka ntabwo bagira bose nese bakora icyo abashingwe ntabwo uzi ko nyine abashingwe barakorana ariko we nyine iyo uri umushingwe ubana n'umushingwe
kuko iyo umva yewe ntabwo nemera mbabwire hari umuntu uretse yenda umwaka isi ndabona umuntu wagize umwaka bo ibintu erega turi mwisi ibibazo man no mbabwire ugahura n'ikibazo ngo urangwa yataye umwaka ngo wagize ikindi kwanga ibintu ngo by'inyatsi ngo iki hari umuntu uvuga ngo ngiye ngo byukuri ngo binyatsi ngo gira inyatsi amafaranga ndayafatanga gahita agenda amafaranga ajya Niye nese nanuguzwe n'uburozi bubaho go none se bretse mubwire uvuze ngo ufite ibumbi ijana umuntu agwaye ibumbi ijana neza urabifasha urabibaze ubonye ko ari ibumbi ijana ejo mu gitondo bukeye ufite yenda 20 ati n'inyatsi ayo mafaranga bayataye uba wayataye niba utayataye ntabwo ari inyatsi umva inyatsi cyari cyo ntabwo ari kuvuga ngo urabyuka amafaranga uyabure ahubwo hari uburyo yakoreshamo yego no kuri kwa kuyakoresha hari igihe ari inyatsi ufite oya ni imibare ntabwo ari imibare mike ntabwo ari inyatsi hari inyatsi hari n'imibare mike umva ntabwo amafaranga utayataye none se niba ufashe amafaranga 100 none agatugenda ukavuga ati nabonye kanaka yambaye intoki 20 ugatugenda ukayigura no inyatsi itandukanye no gusesagura uri murazana gusesagura bitiranya gusesagura n'inyatsi hoya urazi ko umuntu ufite inyatsi afungura reka tuvuge ko afunguye shop sibyo afunguye shop undayira ifunguye wenda beragiranye none umuntu yafite inyatsi kuri ya mafaranga ye makeya yashoresheje agenda yoyoka iyo niyo bita inyatsi kandi ugasanga management imeze neza ugasanga afite n'abakiriya arabafite abakiriya ariko ugasanga inyatsi nge ntabwo nyemera habaho imibare mike namwe ntabwo muyemerera mumfashe bamfashe kumbwiye ngo yenda ingira inyatsi yenda ikintu mfashe urugero mfasha amafaranga yo shoye mu ka business gahita yenda abakiriya ndababona ariko nk'abantu bakora restaurant umuntu akubwira ngo nahumbye kandi ibiryo byose babiriye byashize arahomba guteze oya niya nyatsi nyine icyo nicyo bita inyatsi rero iyo niyo nyatsi amafaranga bakwishyuye amafaranga urayafite nako sikwanda sinakwemera gusa uyafite bariye watetse ko uri bwakira abantu 50 waruye ibiryo nyine kuri nuze yawe ugenda ubinusura uburyo kibura ubusabinga abantu bose bakwishyuye ibiryo byashize mu isafuriya wakokoye rwose ibiryo birashira wahombye niho hazamo management mbi nyine wagiye warura ibiryo byinshi nyine ntago ari management warura ibiryo byinshi ukabaha inyama ebyiri cyangwa 3 mbese management aho ngaho nuyapfiriye onye oya pe nje ntago twemeranya aho hantu ntago twemeranya njewe inyatsi ngiye namaze kubona abantu benshi bayifite ukana umuntu arakize yujuje etage hari andiza cyane afite imodoka zigera muri zingahe ziparitse mu gipangu imitsi ngo gasanga yasubiye he harije bavuga gusubira kwisuka niki se biriya no kuvuga ngo hari regara abantu bakirato ariko ngo nige babana nese inyatsi ntago nimvise bavuga se ngo barayiroga iyo ugeze ku barozi rero umva ndabizi ko ku gitsina gore twabura mu twageze iyo bigeze ku barozi iki se wowe niba utemera inyatsi ubwo nese ntago umuntu ushobora kuroga se n'amafaranga bakagenda umva twigendere ala Debeni yagiye gukora igitaramo ariko nabonye ku kibuga cy'indege bamukoresha interview ndakeka ni The Choice nge nabonye kuri Isango cyane nge nabonye kuri The Choice actually yagira ngo press conference also not press conference hari abanyamakuru benshi Nyarwanda nayo Isango na The Choice ariko noneho ntabwo uzi ikibazo bamubajije urabizi hari niba nabyita nka kompa niba ari iki we na Debeni ngo ni bato bahuriyemo aho ninde Bruce Melody aho Melody wavuga ati ngiye bato ndi ready uramujama ndamurenze murusha abafana murusha buri kimwe noneho ubona rinde wakubita undi agakunika Melody yaravuze ati rega ndiye bari bose ndiye mbabona nk'intare zacu nese ni ari Melody ari hejuru byagera kuri Debeni we ari hejuru oya no byagera kuri Debeni we ngo ari hejuru bivuga ngo Debeni wemera ko arenze Melody oya ntago mbyemera utanyemera ibintu ntemeye niko kuntu bimeze ngo Debeni ararenze natwe turabizi nk'ibitaramo ari gukora noneho byikurikiranyije noneho ibitaramo byonyine kugira ngo niwe munyarwanda uri gukora ibitaramo byikurikiranye nta n'indirimbo nshyashya afite kandi we akagera mu bitaramo bihenze
wajyana no ku muhanzi Blues Melody yego ko ntabaho pe none kuvuga ngo ntabaho arakubiye nabonye urutonde rwa abantu basohoye urutonde nta bushakashatsi bwabyo nakoze nabibonye gusa ari abantu babitagize banditse abahanzi bahenze mu Rwanda kubatumira muri concert bandika umuntu wa mbere yari Mfore uhenze ninde suba man uranyishe umunyarwanda uhenze kumutumira subu yabarinde we uranyishe se ni yaba Medi ni Medi niwe bavuze ngo kumutumira ngo ni 20 nabonye baranditse 20 ari 20 yata 35 ukongeraho na flight ticket byose ku ruhande rwa mutumiye bari US aho bamutumiye urongeraho na flight ndetse na buna na zara ibyo biri mu bya gucayi the band ni 50 aza kurikiye Medi Melody ni 30 urumva ukuntu the band yamukubise inshuro yamwi kare cyane noneho ukurikiye nibaza ari nabonye ukurikiye ni Juno banza ari Juno Israel Mbonyi ubanza ari 20 si wamugani Israel Mbonyi 20 bo hakaza banza ari Juno niwe wundi ukurikiye banza ari ngo ne bari 10 hakazamo Kerisoro wanyuma ni Chris Easy ngira ngo ni 3 Chris Easy ngira ngo ni 3 Easy seri nyuma ya Sol serious noneho kuri Kerisoro noneho ho bashyizeho plus Hennessy gomba kubaho hariho Hennessy ni tegeko gomba kuzana na Hennessy noneho ni brand ambassadors ni wo kenda zakumenya aba ari kuyamamariza simbimenye ujaba sani ariko uriya mutipe man uzarebe urebye muri kuri Banaboy Banaboy ejo bundi mukumva ngo yo agiye mu gihugu kitemera urumogi yo wabamuhaye angahe nanjye nabibonye ngo yasubitse igitaramo mu Bwongereza ni Dubai ngo cya miliyoni 50 z'amadolari zari miliyoni 5 n'amani 50 miliyoni 5 z'idolari ni miliyari 5 z'amafaranga arayanga kubera ariko mu bintu mu basani bose uzabona yaba Davido yaba Wizkid yaba Bana yaba Diamond abo bose yo bakubwiye hazaho n'icupa mu rya Hennessy umubare w'amacupa uriyongera kwa abandi basaba 12 10 ariko byerekana kuri amutipe Kenisoro hagaze mu bintu byanye no n'iminywere no gupfundura pula blo agati ya debeni na Melody sharika nkubwire ngiye ku giti cyanjye bara bose ndabemera ariko nanone ariko ahantu oya akaro nibagiwe we ahantu nakundi umuntu bita Ben bamubajije icyo kibazo waravuga ngo cyana wabikurikiranye we yavuze ngo kugira ngo tuvuge ngo ni balo bamajije si bato uremera aravuga no akugira ngo tuvuge ngo ni bato ndiyewe nawe twahurira kuri stage twese duhuriye ku bafana abafana be bagahura n'abande tukabaha ibyishimo kuko niyo mpamvu tumeze gute niyo mpamvu turi hano urumva icyo kintu yakoresheje ariko mu ruhande rumwe bitabigaragara ko gutinya hagaru gutinya uje gutinya niba Melody sayuwe ko bahuje abafana Melody yaravuze ati muzaza no the Ben wanyu muwakutiraga kunikunda noneho the Ben ati ntabwo twabyita bato tuzagira nuko urumva yatinye nyine hoya ntabwo mbyemera hari ibintu bibiri gusa kuri live gusa kujyanye na live umuntu utwa Melody kuri live ari hejuru ariko nanone kubijyanye no guhogoza muri studio washyizemo autotune the Ben nawe ari gushorisha ariko nanone kubijyanye ntekereza ko Melody azikuririmba oya tugeze no kuririmba nkeka ko ijwi Melody afite riri hejuru ahantu hose arakanu watanze bishiramo baragushishuye be hello Melody hano bagushishuye ubyumve neza none se Ben ko agiye muri Canada kandi safite uko ejo bundi hari ahubwo nego ko habaye blood show none iri guca ibintu hano habimanze nkubwiye ngo yarandgadgaga ushaka gusanga ari no yaramudgadgaga yakwizererayo akagenda bwa bundi wamuteye hameriza ariko nanga ko tubivuze ariko hano hari blood show iri guca ibintu
iri guca ibintu blom umuntu bita Miss Pamela n'umuntu bita Miss George Josiane twakunze twese umuvantara wacu kubera iki muri mu mafoto menshi nabonye cyagaragaye mu Josiane exactly ngo Josiane na Pamela bararaga mu cyumba kimwe igihe bari muri harya bararaga mu cyumba kimwe harya bari mu ntuze mu bari mu mwaka umwe no mu cyumba kimwe bararaga mu cyumba kimwe noneho sasa rero urumva ubushuti bwabo ni nabwo buri no gutangaza abantu benshi aho Josiane na Pamela ugasanga abamisi bose baziranye abamisi bose n'uwamubereye igisonga n'inshuti ze zisanzwe dusanzwe tuzi magara bari kumwe si muri kano kanya baji kumwe ahubwo muri kano kanya ari kumwe nande ushaka gusanga nawe uzamubera ndi wabona baye ate bura ntago yaba marene uko bwabo ngewe nabonye bakanditse kunyarwanda bavuga ngo bura bukwe ngo bavuze ko ngo buzinjiza ngo miliyari 5 just n'inyungu ariko sinzi umuntu nabo yanditse ngo niba y'ingoza ari ngo na Diamond ngo bahe miliyoni 100 baba miliyoni 100 baraba miliyoni 100 umuntu witwa Zari yagiye muri South Africa bamutumije ejo bundi muri n'ibyo bintu byari ngibyo gutegura ubukwe cyangwa se ibintu by'ibirori none bamutumira nk'umuntu ufite amafaranga umuntu uri class ugenda muri Range Rover n'umugabo we baraza bari class rwose babashyira hari none umuntu wari wabatumiye agenda habura umuntu microphone ati noneho wakwitanga bageze kuri Zari arifata ati mumbe mukomeje tubanze tubiganireho na shiri wakagahungu ke baba abantu batunguwe nuko iyo ntuze contribution yari inzirangira Zari nta kintu agenda nta kintu atanze baravuga ati umuntu ni Sting ni umuntu n'umunyabugu afite amafaranga ariko none se ushobora no gusanga niba umuntu yamutumiye amushaka none se noneho ntago ngo yamuhaye miliyoni 100 ngo ubukwe bwa bugende neza rega ntago ushobora no kuyumvisha asereka nkubaze niba abantu z'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 100 rega ushobora no kwita wimagine kuvuga ngo ubukwe bw'abantu babiri ubukwe bizabera muri ni mu ntare conference niba ari ugashyiraho none oya si iminsi ibiri itandukanye jewe nabonye gusaba no gukwa no kwiyakira nyuma gusaba no gukora ibyo bizabera niba ariyo bizabera mu ntare ofisi ibanza noneho ukwibaza niba none se amafaranga yose ugashona no bridal shower yakoze amafaranga nibagiwe akantu ayiwe bridal shower urabivuga hiti kuba yateguye bridal shower ahantu heza ibintu byose bya gisirimu ariko hakaza kugaragara ikintu bita ikibabi inturusu yaje kugaragara ku meza ye baze kwiteraho comment ngo niba yari ari guhamura ngo yahamuraga ngo nyine ni buryo bwo yashatse gukora se iseti se y'inturusu ntabwo niyumvishe ukuntu oya ibintu bye byari bibiri VIP bro akagano buryo bwa seti yenda ko kantu akagira tanga imbika mutuntu tw'uduturusu inturusu man uzi inturusu kugira ngo reba nk'ahana batuye kudafata inturusu no nyine none uribaza ukuntu byamuhenze kujya kuyishaka nyine ni se iyo nge byavuzwe nabo nyinshi muri comment abantu benshi barakuvuga ati yahamuraga yaburahamura iki avuga ati wenda umuntu uri buzemo hano abantu ni benshi nibishimiye ubukwe bwanjye ushaka gusa ariga bari ngo bana ariko nibande uretse ibyo kwiriza nibande batishimiye bande nishike ko bamwishimiye none se niba Melody we bamubajije sinzi umunyamakuru amubajije aramubaza ngo waratumiwe uburyo noneho yanasubijemo ngo sinigira utengo ntago ari we wenyine niba avuga ngo sinatumiwe ngo sindi umuvumbyi ubundi bigaragara ko barantu harimo ikibazo ukeka ko se ari we wenyine none se umuntu ntatumira abantu ashaka ibyo nyine of course hari ikirori kibura umwanzi kirasi igitara hari ikirori kibura umwanzi se ukoretse ko Ben yakoze nk'igitaramo ariko uriya n'ubukwe mu bukwe utumira abantu ushaka ahubwo hari n'ibindi jambo bongeye kumubaza ku kibuga cy'indege bamubajije ngo kubera iki wacaginze amafaranga abantu bawe asubiza iki aravuga ngo yagira ngo ashimisha abantu barondera amazi ngo ese kuri gushimisha abantu kubera iki bwa mbere watangiye ari for free uri kubivuga bwa mbere vuga ngo bose bakurebe ukabanza kwishyura amafaranga ukongera ukayagabanya ibyo bisobanuye ngo nyine ngo uri kugira ngo bamwe niba ari online ariko ura online nta kajagari kaba karimo ugize amahirwe n'abafana be bagukunda akakurebera ubuntu bya bitwaye iki why not aburi nyine ahita akata ikiganiro ariko nanone ku ruhande rumwe iya website yamutwaye miliyoni 13 yubatswe n'abantu bamwe bari sinzi n'abandi ngo babanyindi ibintu nk'ibyo
miliyoni 13 none se arayagaruza gute erega umusani cyangwa se umuntu impamvu uyu munsi ndi hano abantu bari kutureba utuntu twambaye nabo bafana batutse none the baby atunzwe n'ikize atunzwe n'amaso yanyu none se biragenda gute nyina umusani atunzwe n'abafana yego ni intwererano se yego nese bivuga ko ari intwererano umuntu akamutwerera ntabwo ari intwererano ni uburyo ki niyo mpamvu njye navuze ngo ari gukora ubukwe nk'igitaramo juste kora ko ari kubyisha natubwire rero tujye mu gitaramo ntabwo ari ubukwe tujye mu gitaramo n'ubukwe none reka mbaze nona washira the ben hari akavuga ati noruganisha igitaramo ejo kizabera muri BK Arena 10,000 ejo ubukwe bwanjye na Pamela nabwo buzaba kwinjiramo ni 10,000 noneho ufite 10,000 byonyine kandi ushaka kujya muri kimwe muri ibyo ejo arakora igitaramo uyu munsi arajya ubukwe wajya njyewe se najya hera najya aho zahiye oya njye mu gitaramo narya se nanywa se najya aho ndi muri bya 10 bijyanye mbigaruze no rero no mpamvu avuga ngo abantu kugira ngo bazagire ko yenda avuga ati aka website kugira ngo byibura navuga ngo nishyura abantu bagize nese abakozi b'Imana bakora igiterane bakishyuza cyangwa se abantu bagatura kandi ubutumwa bwiza se so bakishyura abantu bagenda bagatura bakagira gute gutura rega buretse umukozi w'Imana akaza akavuga ati yenda twakure muri tente ngira ngo arabonye ejo twaza yakoze navuga ngo igiterane sinzi naho arakize gute akavuga ngo reka twishyure ngo umuntu ngo wubatse ngitente none hari twishyura umuntu wubatse iyo tente none abantu bagati bitanga miliyoni 100 mu isaha imwe none se kubera cyavuze ngo twishyure umuntu wubatse tente ben nawe aravuga ati reka twishyure umuntu wagize ute wubatse iki aka website kandi ari kugira ngo ashimishe abafana none se nanjye gwa rugero rw'ubutumwa bwiza so ubuntu se none se niba ubutumwa bwiza ari ubuntu kukibaze ngo twishyure umuntu nacyo ni ikibazo ubundi mutwishyuza gute ubutumwa bwiza oya nacyo ni ikibazo ukabona ngo umuntu wungaraza ngo kwigisha ngo noneho kera tukiri abana twajyaga duhurira ka Kigali bakadutumira pe ngo haruzi umuntu uraza kubigisha tugifite ubushyuhe tukazamuka imisozi twiruka wahagera ati bura nta bintu mwamenye bundi kwinjira ni 5 kandi ari ubutumwa bwiza ukumva ngo ubutumwa bwiza bw'urubyiruko kandi kwinjira ni 5 kigiye bandi batwishyurira wowe kayishyurira ninde ndari kukwishyurira ushaka kureba ego kuko hari abastarira ushaka kureba umusitari unanamurebe nurangiza umva warinjiraga ugasanga haje pastor akigisha kandi winjije ku note ya 5 kandi muri kwa kukubwira ati ubutumwa bwiza turi muri gahunda yo kubuzengurutsa isi ubundi kwinjira tukaba 5 pastor ariko arumande rumwe mbyumva no se pastor ntaza mu modoka pastor isena urumva uwo mwana aza muki aza mu modoka na ese ntabwo atubwira tukamutegera why not se tutamutegera ndaza uyini abi ndafata akamoto ajira tuvuga ati ndafata akamoto tukakishyura nk'abayoboke reka cyangwa se reka nkubaze iyo twagiye gusenga turatura why not atakora se mu matura akajya gufunga amaturo buri akora amaturo ngiye amatura bundi akora iki amaturo nyafata umusoro wa leta umusoro wa leta buri yubaka harya urusengero narwo rurasora basinzi ntekereza ko abari business irasora basimbizi amaturo ngiye mfata nk'umusoro umusoro wa leta n'amaturo nk'urusengero mpamvu no kubera iki kireka bayakoresha nabi ariko ya maturo niyo yubaka rwa rusengero niyagura intebe niyagura oya aho ntabwo twumvikana iyo urusengero rukeneye intebe rutanga itangazo ngo intebe dukeneye ikintu bita intebe aba baritanga yes urwa n'urusengero rw'abantu bishabaki rw'abaki reka nkubaze none wari waje ngaho nonaha uzaje muri Zion cyangwa muri reka umva bavuga ngo yego ngo microphone buriya ngo hari microphone bitari reka hari buretse biko ibyo bikora korari uzi ko usanga mu abantu bari muri korari tuvuge banza bese hari oya ntago tubyemera usanga muri korari rero muri korari nka niheza nuvize irimo abantu basirimo abantu bibase bafite amafaranga zabo nibo basongera mu mazayoni none usanga muri korari bakavuga ngo igikoresho iki niki korari zose zigiye kugenza gute zigiye guterana zigure mikro hari mikro yapfuye ugasanga bari guteranya 5 ibiki n'ibiki none niyo utayatanze bro
iyo udatanze ayo mafaranga uretse kuririmba uhagaritswe by'agateganyo kubera iki mwebwe mubikoresha cyane noneho ikintu tubikoresha abantu b'abakorari bari kutumva umusanzu wa korari ukora iki ugura za nifomu ngo hari uburyo korari bwayishobora kuvuga ati tugiye gukora indirimbo kujya muri studio ntabwo ari urusengero rubishyura oya ibyo ndabyemera uriya musanzu wa korari nicyo kintu ariko iyo bigeze kuvuga ngo yenda ni ikintu urusengero bwacyo amafaranga adahita yihuta n'urugero nko muri ADPR arije bavuze ngo nukubaka Gisozi bira byanatesaga babwiraga abakristo bose ntabwo rwanga umukorari cyangwa n'umukibabiraga umukristo wese niko n'ubundi ngiye bizi ngiye niko mbizi speciality y'abakorari uniform kujya muri studio urugendo udukoresho twapfuye gute dega udukoresho twapfuye baratugura korari kerekana none na micro usana bakavuga ngo na micro ziri kuba nkeya ngo korari niziteranye ngo ibikoresho byayo ariko ari urusengero kuvuga ngo urugero ati uyu munsi y'amazi bategura y'abashumba atumushyitsi waje ntabwo ari korari niki n'amaturo y'amaturo none se ntabwo urajya mu rusengero ngo wallahi bakubwire ngo ngo buriya ngo tugeze mu gihe ngo dukeneye ngo hari igikorwa kiri kuba iki n'iki ngo dukeneye kongera ngo ibikoresho birimo ngo abakristo twabaye benshi bibaho ntubiburane icyo gihe nubiburane mu gasanduku ko kuri ntuza ariko baranababwira rega barayarya none se ayo maturo mu rusengero usengeramo ntabwo yo reka ngwe ngufashe mu cyagihe cy'amatangazo batangaza bavuga ati mu gushima ati habonetse ituro rinini mu kugira habonetse ntabwo byo bivuga gake cyane gake gashoboka nako mbiherukana kera ari abatera isoni rero ubwo ntiwanyu ntabwo mutura njyewe nta dini ngira nsengera aho mbonye ariko aha twigendeye twari tukiri kuri Beni nande na Pamela ese burabukwe bwabo urabona ugereranije wari uko hari abantu ibintu babitegura kuriya njye mbibona kenshi abantu bakaba bateguye ibintu babishyizemo imbaraga cyane cyane ibintu bijyanye n'amakwe sinzishitanye ahubwo se bigapfa mbese uko babiteguye girigende kuko bo babigize ibi birashoboka ahubwo njye nkeka ko ari amafaranga se buriya njye nibaza amafaranga yose barayafite we yesu abashataza abantu mwamayeho kubera ikize ngo amafaranga yose none rega basi niyo uza kumbwira ngicirori cyabo nashaka bene n'umunyaburayi nashaka bene n'igikomangoma cy'ubwongereza nashaka bari n'iki n'umunyamerika se wayi ese papa de Ben wigeze mubona uburyo bajyaga bavuga ngo nta kintu amufasha ngo ibiki n'ibiki narabibonye ariko nanone buriya bya famille yenda kuko nawe washobora kuba nawe nta kintu amufasha cy'umwana rega hari ikintu bishobora kuvuga ku buryo wagira amafaranga se ubuse uretse de Ben fata Diamond papa ameze gute papa wa Diamond se ndabona kunara gatipe kara uwo bita papa ukimona ukuntu karanga wari wabona naragoswe mama ujibona imodoka agendera mama Dangote uri ari sasa kubera iki adafasha papa haga mufasha se ahubwo hari ikintu bitagate ababyeyi babiri hari umubyeyi bufite mu kanwa gatwiko oya ntabwo ari agatwiko hari umubyeyi w'agatwiko ari umubyeyi uretse ko nanone ntabishima buriya iyo ari umubyeyi nyine aba ari umubyeyi ntabwo amuhora mu makosa ariko ari igihe cyane cyane abapapa ubyara umwana ugahira kumubyara gusa mama we akakubwira ati wamfashije arajya kwishuraga mbese agastragulingana nawe noneho wakura mama wawe akakubwira ati papa wawe byageze ndabwurugero ejo bundi narimo ndeba inkuru nanashimira mu pass yo kuri Impanuro TV n'umwana w'inyamata yararimo akavido ndagashyiramo gatoya yararimo atabaza avuga ngo abantu bamugurire ikanzu y'umweru just mama we yaramubyaye kanzu y'umweru mama we yaramubyaye amaze kumubyara amubyara na papa we ntani umva ntigeze amwikoze baba mu buzima bugize kugeza ubwo mama waza kurwara ajya kwa muganga umwana aramurwaza umwana ufite imyaka ngira ngo yavutse 2009 ngira ngo nka 14 abari umurwaza noneho azajya hamagara papa we atirekanye ati ubundi se nyoko wamusize kundi agiye gupfa wamusize aho ngaho noneho mama we aza kubwira nuvuga ngo umwana ntabwo azise gutya amuzi kuri
nta kintu kimwe gufasha noneho mama aza kumubwira arwara amubwira ati ikintu uzamfasha uzabu umukobwa umunyabwenge ubwo yarari gupfa mbese yindagupfa noneho arangije aramubwira ati none iki ngusabye muzashyingure mu kanzu y'umweru noneho umwana aravuga ati ubuzima akazu babasizemo nyine mama we yamasizemo nakubwa ko ni ideni n'akazu ngo bakodesha n'ibiri 15 mama we yakoraga ngo banje gukora mu kabari ibintu biza kwanga ubuzima mbese buranga arangije iyo kanzu y'umweru umwana aravuga ati iyo kanzu mama yarambwiye ngo mubabari iyo kanzu zayiye kandi noneho ntabwo nayibona yewe ntabwo nayibona amafaranga ikindi cyongereye nimurekera kwa muganga bakamushyingura ntabwo ibyo bazanabyitaho ngo by'amakanzu bashobora kumushyingura ntunabone bakamuvanga nyine gutyo abantu bashyingura no kwa muganga urabizi nta bintu byakora byinshi umwana akavuga ati ndashaka ko byibura muzana tukamushyingura hano byibura iyo kanzu byonyine nicyo cyo nyasaba ikanzu y'umweru nise umwana na famille afite nta famille yazi yabanaga na mama ye gusa noneho rero urambwira ngo uwo mwana papa we ameze gutya akakubwira ngo usiga mama we kwa muganga ngo n'ubundi agagiye gupfa uribaza ko uwo mwana urugero mama we ise yamusabye gusiga nyina akamusanga ariko ati we siga nyoko n'ubundi agiye gupfata imureke ntabwo azi none uribaza ko uwo mwana namara kugafata azamugira ise se ubundi sibwo aramufite niyo mpamvu rero wavuze ngo kuri Ben wamenye uretse ko nanone Ben we bigaragara ko ibyo byose yavuganaga na se n'iki ariko nanone hari igihe usanga ari amakesi yagiye abaho gutyo umuntu yagira rero akavuga ati papa n'ubundi ntacyo cyane ku bapapa abapapa nibo bakunda kugira izo mvuga akenshi abapapa ntabwo umumama arasara ntabwo dusiga abana yamusiga abo turi intwari bageragere ntabwo ariyo babafasha bataye abana mu ntuzi karabe mageragere se nyine umva ari ababyeyi kuja none se igitsina gore igitsina gore turabana beza nta buriya ni nyabingi nabazimu uzi gutwita umuntu amezi 9 ugendana umuntu utabasha guhunama utabasha gukora shawa nta kintu na kimwe wakwikorera and then kumubyara nawe urabizi ntabyonzi ni utanabizi warabyumvisha kumubyara man bikanza ukabifatira ukamara nk'amasaha 2 cyangwa 3 uri kugisi igiseruko cyumva se mundi sabajama mundi mujya murwara mu nda okay ukaribwa ukamubyara ubabaye uhereye ukanumve ubanze umugore atwite tanze wenda mu mezi 4 kuva kuri ayo mezi aba ari kibazo 4 5 nako kuva ku mezi 2 aba ari kibazo urya ibyo udashaka harabusanga ari gwekenya ibitaka ugasanga undarashaka umucanga wabaza nyine ariko nkubwiye none wanyuma kubyara wa mwana waneneze utanakuyemo ngo bigira inzira ugangize kumubyara ubabaye bya mezi yose wamutwaye mu nda yawe wigengesere ngo utanagira ucyuba ukamufata ukamujyana Nyabarongo none nyine urumva nyese ari umuntu kibi cyane ntabwo ari umuntu uye twe turabana beza abo ngabo ariko ni bangaye kwijana ni bangaye kwijana uzi abo usanga muri iyo case ushaka gusanga ari indaya ari umuntu wicuruza nanone ukongera gutekereza ngo nubwo waba wicuruza wayo udashaka kumenya ko twite niba udashaka kumubyara akugira ngo umwice yabaye ukamwica atarabaho hari igihe uyikuramo ikanga hari igihe ukuramo ikanga cyane ukayikuramo ari umukobwa w'umukoresha akantu arambwira kuri Facebook no muri Twitter arambwira ngo iyo twite inda ngo y'umuntu w'umukire ngo niyo usitaye ngitivo ariko gwitwite umukara ibyo bintu nanjye ndabyumva niyo wa ego ntago yavamo akabi naho kajya nakabi hari indi banza kwihambiraho ikakwihambiraho ariko sorry abakarani rega niba twumve nabi nese ko ukennye ubumenya nuko byange barakennye ariko se barakennye pe oya pe abakarani rwose barakennye none se niba wikorera umuzigo 200 ku mutwe ukabitwarira amafaranga igiceri kimwe cya 50 yaka babaho imashini zahese ego ko hano se turi Dubai hano turi Kigali
ntubyibagirwe Ben reka tuba tumukowe nabonye hari ibindi bavuga bya ngo Aisha ngo twagarutse kuri papa cyangwe ngo kunzutsu asa kunzutsu nese njyewe urambaza nararirinda oya alright nakuntu papa cyangwe kunzutsu ni iki wewe wotekeza ko ari iki kunzutsu se ni kunzutsu nyega ko kunzutsu man urangoye ni kunzutsu Aisha yifashe ubwe yaka ikiganiro y'Emilene ariko nanone tutagarutse bimaze iminsi biri kuvuga ko papa cyangwe umunyamakuru wese yatse interview ayimwima ku mpamvu yuko Loki Simamo wacu twemera ari inshuti yabo bobaga bakamubwira ngo ntago twaguha interview waratanziranye na Loki wacu tukaba turi kurema conflict hagati yacu twembi bigatuma ibyo ngibyo byo bituma byonyine bamwima ikiganiro bakamwima interview nguwe munyamakuru waje yagisabye akakimwe ko umuntu atawari umunyamwuga ni benshi cyane yarabyivugiye sinzi iki oya buretse sinzi ahantu nabibonye wamukoresheje interview umunyamakuru yayimukoresheje ariko muze kureba kuri Emilene Aisha byose yabivuze nayo manuza baraza kuyasangaho Aisha we yamubajije ngo Emilene nawe noneho n'uburyo yabisubijemo mvuko naho harimo akantu n'ubundi ariko kuko yamubajije ngo iki yambwenge na Aisha uramukobwa buri ari hejuru avugiraho ni wa muntu icyo abonye arakivuga itimubaza arakivuga yaje amubwira ati ngiye ikintu kinzanye ni kimwe nuko kubaza nawe uri muri babanyamakuru papa cyangwa yatse interview bakazimwima ariko noneho Emilene bibiri nge mbibona icyambere nuko umunyamakuru adashoboye uwo muhanzi adashoboye indi udashoboye uramuzi se uretse kubwira kunze kumuzi ninde my gosh yushoboye wari wabona umuntu witwa Israel Mbonye asora indirimbo akiruka mu munyamakuru nuko abazi neza ko yandirimbo yicuruza nuwango yo bisaba gusora indirimbo ukiruka mu munyamakuru nuko yandirimbo yawe ibisaba izindi mbaraga kugira ngo ibe post nico bivugiye reka papa cyangwe ntabwo yakeneye kuzamuka nico nyine kimwe mvuga ngo ntabwo aragira ku hanyuma none se aragira ku rwego kuko ntabwo uzabona Meddy yasohoye indirimbo ngo yiruka mu by'abantu of course ariko baratandukanye cyaka ku munyamakuru wanga kuvuga ngo ntabwo ndibugire ngo kubera ko reka n'ibinyamakuru ari byaro icyo gihe yaba ari kuvuga ngo ni bya bindi by'amashyira aba muri industry niyo mpamvu uzasanga industry yacu uyu munsi Trace iza mu Rwanda yamara kugira mu Rwanda kugira ngo umuhanzi wacu ajyemo bigasaba ko Kiss FM ivuga ngo igitaramo twari gukora ngo cya Kiss Award tukishyira muri Trace ni kuko Trace ibona ko mu Rwanda nta muhanzi uhari nta udona nyine irareba ikaranganya amaso ikabona nta muhanzi uhari bigasaba ko Kiss FM ubwacu twari dufite ikintu cyo guhemba abahanzi bacu ahubwo mudushyiramo ga segment kuko nka kira gihembo Bruce Melody yatwaye ntabwo cya Trace cya Kiss Award ibyo rero nuko ngo bumva ko bari kwica industry bari kwica kanaka ariko bari kwica industry toto rega ubundi uyu umunyamakuru na ruhande ubaho hari akantu nuza yavuze Lucky wo kuri RTV aho bari kumwe na Bruce Melody yari Lucky Bruce Melody harimo na RM n'abandi basore benshi nabonye ariko we bamubaza kuri iriya conflict iri hagati ya Ben na Melody aravuga ngo ku ruhande nge nabandiho we yerekana neza izina kwijana kari ku ruhande rwa Melody ariko akongera kuvuga ngo mugende mu kazi amaranga mutima agomba kujya ku ruhande nkakora akazi amaranga mutima nkayashyira inyuma noneho yashatse kumaza ngo byemeze neza ku ruhande rwa Bruce Melody maze nawe akavuga ngo urinde ko kubinyemeza ariko yavuze umunyamakuru niba ubushi hagati buri net n'amavuga bavuga ngo itangazamakuru urwego rwa kane rwa mu nzego zaziyobora no wangu umunyamakuru aba ari uyu munsi n'urugero ushaka kuvuga ngo ushaka kuba ndi kumwe n'urugero Bruce Melody yasohoye indirimbo yenda ni inshuti yanjye n'urugero yayanditse mbireba ajya muri studio mbireba ariko muvuga ati irandirimbo kuvuga ko ayitekana
akamera toye ntago nayibye ngo ni woja warayibye kana kavuga ariko nanone nitwibagirwe ko twese nyine no guhera hasi rega no gufashanya niba umuhanzi akwatse interview bizi kari kuzamuka ubundi already papa cyangwa yari yaramaze kuzamuka twari tumaze kumumenya papa cyangwa naba Ken Solo nyirango yari bamaze kumurengaho ariko navuga mana we uvuze papa cyangwa ndibuko ndi muhanzi wankoreye umuntu bita Chris Easy yagukoreye iki yasubije neza cyane ubwo yari ari mu gitaramo bamubashije ngo yabaye kiva mu gitaramo barongera mubaza kuri rasaga ya Balde Ben aravuga ngo muri abasazi ni gute uri kumbaza hagati ya Ben na Melody aho kugira ngo mbaze ko naririmbye neza cyangwa se ngume ufata inkuru yawe uvuga ngo Muneza sinzi igitaramo yagiyemo yabivuze bari muri biriya gitaramo byanditse bambazaga kuri ya telefone ya ngo ku matelefoni ngo kandi koko amafaranga baba yafite ati sente Ben yaguze wari no tutagura indi se telefone hari ibintu bibaho mu byo gutwika mu byo bwa industry abasana ari uburyo bakora kugira ngo komeze kagere ga trending bagakreate umutwe dusaga nka turaya bajya create kugira ngo bagire so ariko nanone mu industry niyo mpamvu ubona abahanzi bakreate umutwe dusaga umwaka beshyira undi ukabona ariko nta bakanabeshana na bya bintu bishobora kuba byakurikiranwa n'inzego zifite ububasha kugasanga ntibakurikirana nuko bakurikira bagasanga n'utuntu bwabo kujya views ziyongera usanga rero hari ariko nabonye na indera ya ntare yacu ni intare yacu uramujama ndamwemera Mico the best yakoze indirimbo mu ijipo ngo mu ijipo ariko abyo bitaka nakagura cyangwa yakinnye ku 8 bavuga ku 8 kuri 2 imbere imfundi mana we no hari ikintu cyo kwamba ari ukuntu umujama buri yabateye hejuru amese gutya ariko imfundi baje bavuga ngo iyo umuntu abyibuse gutya hejuru abari cya kikongo abyibuse gutya hejuru maze hasi noneho yewe mukazi stile buriya ntabwo yashetse kwigana Harmonize urumva ariko ibintu byose no kwigana njye mbona ibintu yamwiganye pe ari ibintu ngira ari ibintu abantu baje bakora cyane cyane abasani bo mu Rwanda urabona n'urugero muri Bruce Lee twavugaga reba video y'indirimbo ngo yakoreze bwa mbere agiye nani yamukoreye nde we are here to celebrate it's good ndayize nago kwa mema ako hari ikindi kibazo ndi kwibaza celebrate video yayo urebye ukuntu bayishuti bafashe iriya yavuga iriya ya Kiss Daniel yitwa indirimbo yamamaye cyane yitwa gute Ramongo no let me see you the bugao inise yirwa ololo let me see you ololo video urabona bazana abantu babibi bamanuze yose bakabyina n'iki iriya urebye copy paste n'amavideo menshi niko bayagira ibyo reka mbyemere kuba se ari we yivugiye ati nako kamvuge ko twese twahise tumubona mu ishusho tuzi ko umuhungu wambaye ingutiya ni ingutiya harya hano ubwo mba mbizi ngiye ni kanzu hano ntabwo turi kumvikana neza none se kanzu ntabwo yambaye ikanzu cyangwa yambaye ateza misengeri ni ingutiya ntabwo ari akajipe ni kakajipo nitwa tujipo turi sexy yambaye ingutiya irabayita ingutiya y'abantu babandi nyine gira amajipo yajyaga yambara ba mama iramye nyine yambaye ingutiya nago yambara ira ingutiya se ase burana yambara nacahe bana birwa arayambaye cyakoze yashizeho urukweto rwiza arangije arasireyinga koko ariko ese gucuruza se bira njye byanzezeje uzi kubona umuntu wibo none uribuka ko n'undi na Harmonize nabwo yambara irangutiya byabaye blabla nyinshi buri wese yarivugiye ariko hari n'igihe babita ngo sinzi bahita bavuga none bavuze ati hari n'uwo nabonye muri comment wamwanditse ngo wabaye umutinganyi ryari
nguri hafi kutwereka ngo girlfriend nguzatwereka ngo ni girlfriend ngamani nguzatwereka boyfriend ryari indese kuba mufite se why not satana muba umutinganyi agira umugore umutinganyi sagira umuhebe nese abatinganyi nago abaho umutinganyi afite umugore ntago ujya kubona filime nyinshi se na filime wigeze ubona aho umugabo bafite umugore abantu bakora muri presidence akaba afite umugore mu nzu afite n'umutinganyi nese bakinye ibintu bitabaho bakinye ibintu bibaho hari igihe ushaka umutinganyi bataryana umwana agomba kurya undi umwana yica akanyoni bangana habese kandi nawe utanyiha uratagiye ariko reka yenda ndetse ko abapfuga Kigali gihugu nari gusambana byinshi nisabano ne bagomba gusambana abantu bagomba kuryana abana bagomba kuryana umwana akarya undi bikarangira wese ntabwo uryana turadukobwa mu mwasimbo wese karega kuva mbazende uzabasoma motari umuwasati mota muri weekend abantu mutwara benshi nabaki ahubwo atishana abakobwa hari umuntu motari akubwira ngo atarigenza njyana umwana namugeza buretse ati namugeza ku mujama atesha bajama akeshi muri weekend usanga kuri kuncika ariko reka ngubaze kuncika bara n'abashoferi bawe mutani no se ngende kuvuga abakobwa uzana nabo nese we nagusambana niba udasambana se uba wabakuye he barabakobwa mwese ko mudashaka abagore tugiye kubashaka mubashake naribi ubwo ni mubashaka nese ikibazo nuko mubashaka nubundi mukagomeza nubundi hagashya ariko ni Kigali wishaya naribi reka je unose Kigali shero yemera niba babuze Kigali shero yemera umuntu nese nagakora ikimushimishije igihe wifuza sharinga why not ibyo nuburara nuburara it's okay Rishasi nta nama yabako bijyanye naho ngaho njyewe Rishasi ndabashyigikiye ushaka gusharinga na sharing nibye ase wereka nkwibarize ubundi nihe batasharinga umwana nakazagira none se akazi karabuze no oya yezeste ukoze ari nziza mvugiye mbanje nkubwire akazi karabuze ari guhembwa amafaranga makeya akayongera nabona se umuntu niba ari kubona umuntu uri kumubwira ati baby ngwino nsure akahita amusinyira sheke why not online shopping bari mu buraya ninde se utari indaya wina ntago muri indaya pe ariko uyu mukobwa niwe bihaye mico ngo numutinganyi je birambifata oya nje navuga ibyo bavuze mico naga ari umutinganyi nanjye ndabyemera kuko nawe yavuze ngo ashyizeho gasopo aravuga ngo umuntu uri kunyita umutinganyi ninjye nawe tu ntago ndi umutinganyi yaneruye ubwe yabyivuze abangiye ntago ndi umutinganyi nisho nkuko ushaka kuvuga ngo nkuko ujya gukora shoto kuvuga ngo ngiye gukora gakondo nkuko wakora iki nawe niyo gakondo ye niba ni inyogoye niyo nyogoye ariko abantu benshi nyine twumiwe pe kubona Mico the best nataye ye twaherukaga Harmonize n'imfundiko wajya ngakina kuri gatatu niba ari kuri kabiri cyakoze wamujama mumbare umuntu mutayirebye muyirebe muzuminge ku mfundiko ariko bigaragara ko Mico yuzuye ahantu hose Mico kunda arimo afite barasinda nayibonye ninda arayifite Mico afite inda we oya Mico afite igituza bura ntari imbere hameze gutya ntabwo oya pe ntabwo ndakura ndacyari umwana guys ndacyari umwana ibintu ari kumbwira ngo ngere ntabwo oya kumvundikariyo ntabwo ndakura ntabwo mwumva ibintu ari kumbwira kandi ntabwo ndakura yitwa Rishasi Sala okay reka rero tubifurize byiza ikiganiro nakagaruka tuzadukora everyday si umunsi yewe kuri Kamena
Sarah Precious, I love you. tubagizo byinshi bitandukanye tubabwira mutwereka urukundo mushare ikiganiro mushyire comments n'ibindi subscribe ziyongere umuryango mugari dushobora gukosora ko dushobora kongeramo ariko you deserve the best tuzatubahira byiza cyane day ciao ciao